Neza. Ariko se boss uratuzizi? Ase boss uraduhora iki? Niko mwambwe. Nta kintu na kimwe musikiye mukora hano. Icyo mwabuze ni amafaranga. Mbese niyo mpamvu wadusora hano udusunika nkaho wenda kutwica. Mwaha mu nzu nta kintu cyo kurya kirimo, nta mazi arimo. Mwabuze iki? Rakunwa mugi, nukwigwa mu Rwanda gusa. Rakunwa mugi. Ntabwo uri kwibona kunwa mugi, rakunwa mugi. Nukwigwa mu Rwanda gusa nta kintu. Ariko ni amagambo ino se njye ariko basi nayo yaba ariho ntabwo ari kumuhereza. Uzi ukuntu yarimo ambwira nabi. N'uyu nguyu boss aba yirata boss reba ukuntu yangize. Ariko ubundi niwe wakagombye no gukora imirimo boss. Rakunwa mugi. Ntabwo nyikirya, ntabwo nyikigira gutera kuno imifuka Ahubwo ngubu yabaye. ntabwo ahita. Ndagukubita wowe, ndagukubita. Ahubwo tureka gutinda. Ese boss turazira. Nta kindi muzira njye n'ibyanga ndabinda nabirukana. N'ibyanga ndabirukana. Boss urazirukana wowe. Kugira ngo mbababarire rero, ujye ufata akajerekani ujye oya, weho ni wowe ujya kuvoma, urumva? Weho ugiye guhaha aho agiye kuvoma hari n'iduka bacuruzamo ibirayi. Mwese mugomba kugera hano rimwe, urikumva? Uratangura urahaza nyuma bamwirukana, urikumva? Yego boss. Uretse mbazanire ibikoresho. Cya boss urebye nabi cyane aguhitana. Cyakwica reba irangu, reba irangu. Urabona itakwica. Akira bene wanjye, fata kabuno kawe. Ese boss. Mutumye iki wa mukaritasi? Ibirayi. Ese boss. Wewe mutumye iki? Amazi ariko ni amafaranga uduha. Ni amafaranga mbahereza mugende mu Rwanda tuka mbabure. Reka manze, reka mbe nsubiye kuryama, muratindaho gato mbashoreye. Yego boss, man, tugende man. Man, boss ushobora kuba yariye karungu, asaba boss abakabya n'ibikabyo hantu. We yaguhitana yanakwica. No, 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 no. Yarahise arabikuramo amazi. Yari kujya kuzana ibyari. Kuko ni no kumubona. Aho boss adutumira hayo. Wagira ngo turangarira abakozi, urabona ukuntu yaruvuye mu bigori. Umwana we ntabwo ubonye icyaha cyiza. Uburyo boss ararusatura, aravuze ati "Niki nawe uri kugenda warangaye." Nawe ntabwo wabura kumureba. Ubwo ngiye ko natamubona kuko n'amaso ngira. Nuko ari uri mu buryo bwo kumureba. Mani boss ya. Rero mani, ngiye kuvoma kwa kiriya kigega. Nawe dore akaduka ngaka rimwe. Ingwe, ariko mba yanjye kiriya kijyama gikunda abakobwa. Ese nk'ubagezeyo gute? Umuntu nari nzi ko turi kumwe none narebye ndamubura. Ariko se mani, mwari kumutereta nkakubwira. Ntabwo nakubwiye ngo ukunda abakobwa wagira ni profesi cyangwa n'umugore cyangwa ushyira mu kugira ngo dore ko ari wowe umuntu akanyanga agace kararira ubunyobwa. Igihe bose yatubwiriye tujye kugura ibiryo wabiguze aha ngaha rero igikarito nta kintu kirimo ariko uhagaze hano niyo mbaza ubwo nase boss yamarira boss yamarira areka mwaka ari kugushuka wose ntubibona nigendera ese ngusige barakumena urwo ntari bigenda abantu mwanga kumva nyanza kubona nigendera ndashaka barawunama baragabanamo ibisate bine umva nibyo barabaye boss arukubona nigendere nyine iyo buriya njye nakubonye nubona nakwikundiye buriya. Naho ngone nagutumye sha. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Mbese ziri irambwa arimo kubeshya zirambwa rero ziriya ni abakozi ubundi bwose. Oh no, nta kuntu zari zambaye zanagiye. Ariko ni boss kabisa, ni boss. Ubwo se mwana ni boss pe. Ariko nawe uri na mwiza. Uzi yuko mise nibagirwa ibintu nari natumye bya byana dore maze igihe natajya mise ntaga wowe. Rakuntu miseme. Tube turatembera mari. Dutembera. Boss burya nawe asigaye arya umwana. Uzi ko boss kiriya cyana nacyo nari ndi kumwe nacyo. Uzi ko ari byo. Burya boss nawe arya umwana tu. Ntabwo tubangukira none ubu baratwiyemera ko. Tugendere nyine tujye guteka buno twavuye.